Karori mugabo wanjye, urabona ukuntu umwana wacu amajije gukura. Cyoda akura kuri icyo umwana w'imyaka 12 utangiye kumukuza ubishingiye kuki? None uyu mwana yigiye hejuru akaba atangiye gupfundura amabere, ntabwo aba yakuze, mugabo wanjye? Akura kuri iki se? Buriya umwana w'imyaka 12 naho akaba yakageze. Ariko njye ku bwanjye ndumva yakuze. None wandongoye mfite ingahe? Ntiwageze muri uru rugo se ufite imyaka 25? Ariko nawe Karori, ntugakabye. 25 si ubwo naba ubu naba nyimeze gutya nyitomba itoto? Itoto rihese sindeye mikanyari yaraje. Ariko Karo, ubwo urandeba, ntugakabye nawe. Ubwo uzaba umunyacyaro ugeze ryari? Dore uko yabaye n'ayo mapantaro amufunze, n'amuguriye igitenge kugira ngo adodeshemo igitenge nk'abandi. Ibi nibyo bigezweho. Ese ubwo wowe ntabwo uba ubibona? Akareka, ntabyo ndeba. Wewe wirwa akagongo kuri iri baraza. Cyakoze njyewe ririya tabi nubwo Papa nawe mama, muri gupfa iki? None se uyu mwana mugore we uba wambangamiye. Ndimo kumubwira ukuntu wakuze, akambwira ngo nurakura naho wari wagera. Gusa ubundi njye nari nakura. Ah, ubaye ujya kuba uwaswa, mwana wa, ujya kuba uwaso. Oya, nawe winkuza, ntabwo nari nakura. Mwana wanjye, warakuze. Reka nkubwire, mwana wa, ibyo bintu utangiye kujya byaswa iki gisaza. Reka umwana akubwiza ukuri, ibyo avuga ni ukuri. Umva njye, reka mbabwire, ariya mazi mbona ya senkani nabaguraga na twa tujumba twa senkisi, umva, nta n'utwo muzajya kubona, dore ko niboneye n'umukire uzajya unyihera inyama karemera sha. Waje hano se utamureba? Ubundi iyo ugenda ukamusanga akaba ari we mu bantu. Sinari nzi ko umeze utyo. Wagiye kunshaka noneho utazi, utareba uwo ugiye gushaka. Ntabwo wazaga umbeshya wambaye imyenda y'undi muntu watiye ngo ni iyawe. Ese ubwo ibyo ni byo mwagapfuye? Mwana wa, ceceka. Uramubitira umwana, uramuhora iki? Nawe Mwihorere. unyitondeshe. Mwitondera, mwitondera ibi. Umva, dore na Mukamana agiye kuza kunyirebera. Ntibibatungure nimubona nigendeye. Nawe wa mwana we, usigara ahangaha, ntabwo nakwiga nkujyana, urumva? Niyo wagira ute, ntiwansiga. Ngwiki? Ugize ngwiki? Ntiwansiga. Ubwo nta soni ufite, mwana wa? Zikize. Utangiye kunshingana izo ungana utyo? None se gukurikira mama ni Hanyuma se ikibazo? urumva umutonganya utamuhora ubusa? Ceceka nawe wagisaza, ubwo nta soni. Witonde, n'uriya Mukamana uvuga wirwa uza hano nawe nzamubakubitana n'utitonda. Ngwiki? Ugize ngwiki? Uzaba wirebera. Umva, ahubwo mbabone mwagiye muri ya mihonongo yanyu yo mu nzu, Mukamana aze kunyirebera adasanga n'ubwo busura bwa Aha mama. tugiye maze turebe icyo dukora. Iyo minkanyari nayisanga hano. Witonde. Mwiriwe. Mwiriwe Mukama, komera marigari, komera sha, warabyibushye. Gusa nakurusha, reba ariko nkawe. Wambonye? Nakubonye. Umva rero, iki kigabo n'iki cyana ndimo kubibwa ngo bijye mu nzu sha, twigire kuri wa mucuruzi. Ahubwo reka nze nkwereke. Wabonye nimero? Akira zirebe, wazibonye izo yambaye? Nazibonye. Ngo nzaguhamagare ngo maze twigire atwere na Ariko koko kabusheri. abagabo twaragowe. Ubundi se aho ngaho ngo ari kukuburiza iki? Reba iyi minkanyari gifite, hagize umuntu uza kudusura ntiyahava yumiwe wa. Ahubwo agenda anaguseka mva mu gihugu cyose. Reba, ndorera, ntagareba pe, ndavuze ngo maguruke migaragaze. Reka ndagende, muve mu maso, mugende iyo mujya. Reka. Ahubwo nureba neza ukaza utsinda aho ndakwereka. Nkareba, umva kamubwire. Ko yabaye. Nsanga na cya gikoma mwagitetse mumbona muri kumva. Ahubwo se turanagusigira. Wiki? Mutansigira ifu mwayiguze. Witonde, ntunkoreho. Kunywera. Nibyo bihaye Mukama, twigendere, twigendere. Byabaye biragiye. Garuka, si wansiga. Aragusigira. Ndavuze ngo guma aha. Inya, turajyana umwe. Ntabwo unyumva? Sinumva. Rero nanjye inya sinuma mugenda. Mwana wanjye, rero reka nkubwire, sibyo? Oya, icara uteke ndye, nta bindi. Cyaso kirateka. Wamubyaye uzi ko utazamutekera. None niteye inda, niteye inda. Witaye inda, wasanga wenda warayikuye no ku giti. Ntabwo Rero mbizi. rata mwana wanjye, uguma ahangaha. Karemera arambwiye ngo urakana keza, ngaranama kanindazi nkuzanire ngo na ka burusheti, sibyo mwana wa? Utanzaniye. Mwana wa, ndakuzanira, sigarana na cyasa ahangaha, sibyo? Cyangwa tujyane mbanze mbirye ngaruke. Hoya mwana wanjye, sibyo, guma gumana na so rwose, ndatebuka, sibyo? Tebuke. Wagisaza we, uraramuka umbwire n'umwana nabi ngo tse, ndaza nkwereka. Ndamukubita urasanga yasaraye. None se duteke igikoma? Mugiteke, ariko muraramuka mutansigiye muri ya njyanga, ndabereka. Yuzuye se cyangwa icagase? Yuzuye. Yego mana, ubwo se waba wariye za burusheti wiriwe uturatira, warangiza ukaza kunywa n'ibyo bikoma? Natakinywa nacyo ni Genda uwo mucuruzi aguhe n'icyo gikoma bava. Reka ngende. Ese uwo mucuruzi wo mu kigo wabuze n'igikoma bava? Ndasanga wenda ryatari ryavuye mu nzu, twigende. Ihora. Mukamana Marigarita, muraho? Igira hino, igira hino Kareme, uraho? Ndaho. Rero ikigabo.